Muraho neza, mbanje kubasuhuza mbifuriza amahoro y'Imana. Ikaze kuri Cecile Show TV. Ndabasuhuje mwese, mbasabiye umugisha aho muri hose, Uwiteka abagirire neza, abaho umugisha, abiteho. Uyu munsi nifuje ko twateka ifunguro rya mu gitondo tugiye gutegurira abana, ariko n'umuntu mukuru yarirya kuko ni ifunguro ryiza cyane. Ifunguro nahisemo ko dutegura rero uyu munsi tugiye guteka porridge. Iwacu dukunda kuyita porridge, murayibona ngiyi. Rero ngiye guteka utu tuyinuze tubiri, kamwe kaba gapima garama 100 kamwe. Ariko murabizi porridge ntiziremera, ubu inka garama 50, ariko ngiye guteka tuno tubiri turahagije kuko zirabyimba. Porridge rero nk'uko muzimenyereye n'abazizi mwese, porridge nziza ni za zindi za brown, nizo zitabamo carbs menshi, zitabamo calories nyinshi, kandi za brown ziba zifite fibers nyinshi ihagije. Aha rero tugiye gushyiramo na chia seed akayiko kamwe, urakabona. Aha ni ukugira ngo nongere fibers nyine, kandi ni nziza ku bana, ariko bo kuzinywa ntibabikunda, ariko kuzivanga n'igikoma biba byiza cyane. Igikoma mvuga rero ni izi nyine porridge. Aha rero tugiye gushyiramo na dates, murazibona. Izi dates nkunda kuzikoresha no muri smoothie, ni nziza cyane, zongera imbaraga umwana akina, ni nziza cyane, mbese navuga ngo ni isukari y'umwimerere. Kandi ikindi murabona ko zifite high fibers, ni ukuvuga ngo zifasha umwana kujya kuri toilette neza, cyangwa se umuntu mukuru. Mbese iri funguro ndi gutegura yaba umwana yaba umuntu mukuru, kuva ku mwana w'amezi 6 kuzamura, iri funguro ni ryiza cyane, ndaribashishikariza namwe. Ukuramo tuno tubuto tw'imbere, warangiza ugateka ibingibi by'inyuma, biba byoroshye cyane. Dati zizira amoko abiri, hari ziba zikomeye zo guhekenya bisanzwe, n'izoroshye zo gukoramo juice, arizo zizi naberetse. Rero wazitekana. Ku mwana mutoya rero ugitangira kurya we urabisya, ariko umukuru we ushaka wanabyihorera, cyangwa nabwo ukabisya, cyangwa ari wowe ukaba wabiriraho. Njyewe rero nahisemo kubisya, ariko ushaka wanabyihorera nta kibazo, biterwa. Gusa datizi icyiza cyazo zongeramo agasukari, nta sukari yindi wirirwa ushyiramo. Nayibonye rero ko itangiye gushya. Ahangaha rero ndimo kuvanga, ndi kubona bifashe cyane cyane, ngiye kongeramo utuzi kugira ngo birekurane, ariko ubishaka n'ubu ngubu wabikoresha, wabirya nta kibazo. Mbese biterwa, hari abantu baba bashaka ibiba bifashe cyane byegeranye, hari ababa bashaka ibirekuye. Njyewe nkunda gukoresha ibirekuye nyine kubera ari iby'abana. Gusa mbibutse ko igikoma cy'abana kitanyobwa, ahubwo kiribwa. Ndabibibutsa, igihe cyose utetse igikoma ujye ukora uko ushoboye, uteke igikoma gifashe cyane ku buryo umwana akirisha ikiyiko. Aha rero birakomeye cyane kuko ndi gutekana nabo nyine, ntabwo biba byoroshye. Nongeyemo utuzi rero kugira ngo birekurane. Murabona nta nubwo ritinda cyane, porridge ishya vuba byihuse cyane. Murayibona ntabwo biba byoroshye. Aha rero ngiye gushyiramo akarungo ka ridemuna. Karidemuna nk'uko mpora mbibabwira, ni akarungo keza cyane mu cyayi, mu gikoma. Umva, yongera akagu n'agahumuro keza mu gikoma cyangwa mu cyayi. Muzagakoreshe muzambwira. Mwabibonye ko igikoma cyacu rero kiri tayari. Ubu ahangaha rero ngiye gukurikizaho kugicisha muri blender. Blender rero ndi gukoresha ni imwe y'intoki, ariko bitabujije ko unashyize muri blender isanzwe nta kibazo. Nkoresheje iy'intoki kugira ngo simbisye cyane cyane, kuko nta ruhinja mfite. Abana mfite ni bakuru, umutoya afite arenda kugira imyaka 2,
ariko wowe ufite uruhinja wabisya cyane bikamera nk'agakoma gato. Aha rero nkurikijeho kwarura. Aha nimara kwarura rero ndahita nongeramo nimba nabyita blue band, sinzi ukuntu nayita, ni nka blue band. Shyiramo gakeya, nafashe gakeya. Iyi blue band rero ikize kuri omega 3, ariko na chia seed nayo ubwayo iri hayi kuri omega 3. Omega 3 ni nziza ku bwonko, murabizi. Murabibona ko twaryohewe. Kiba kiryoshye cyane kubera turiya turungo umuntu ashyiramo na kariya ka blue band umuntu yongeramo nako kongeramo akaryohe, na datizi nazo yongeramo akaryohe, si ngombwa isukari cyangwa ubuki. Urabibona ko turangije kurya rero, mwakoze kubana nanjye. Bizu bizu.